Toka satani, dore amaguru yawe byamatanye, byamatanye. Cameraman, noneho Yesu we! Ese byagenze bite we? Eh? Biranga. Turabigenza gute, cameraman? Turabigenza gute, cameraman? Ngira inama. Ndabona ari amababa. Fatanure, birakunda se ubu? Se bidayimoni bingiyemo, mbahe nangure, mbahe nangure. Reka da, do cameraman, do toka satani. Yego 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 sha. Muga. Muga. Wagezeyo, yego. Mwacecetse tukaba, mwacecetse bakaba tukamenya ibyabaye bya niba hari icyo babafasha, muga. Ndakubaza, wagezeyo nyine? Nagezeyo, ahubwo ninjiyemo, dore bamatanye. Yego, ndi yego yego. Barimo baraboroga cyane. Nyine na ninjye wabikoze none. Ni wowe wabikoze? Toka satani! Mbese muga, witwa muganga nde? Batuze, batuze, ariko kugira ngo batuze ninjye ugomba kugira amabari, hanyuma rero begere. Harya kare guhamagara wanguye ko witwa muganga Pembe? Yego yego. Eh. Agira ngo wabyibagiwe sha. None se muga, biragenda bite ko ureba bamatanye, kandi noneho kuvana naho byanze, n'uwantumye amanetiwake ye ntayo ariho? Umva, jya ku ruhande rw'ibumoso rw'igitanda. Njya ku ruhande? Umva se, mwacecetse mukareka muganga akabafasha. Wegera umukobwa hano. Muceceke, njye ku ruhande. Ntabwo ibi bidayimoni byabo byabafasha n'ibinjyaho. Hanyuma ko ari njye ukohereje yose sha, bita byawe. Eh? Ujya ku ruhande rw'ibumoso bw'igitanda. Ibumoso bw'igitanda? Wegera ugakobwa. Harya ibumoso nubura ubumoso? Ibumoso, ndahagaze. Egera agakobwa, unama, ukubite inshuro 3, umubwire amagambo usubiramo. Ngo nkubite? Umukore mu gahanga inshuro 3, ukubitamo inshuro, ariko n'umubabazi. Mukore mu gahanga inshuro 3, simubabaze, mukubitamo gashya. Ndakubwira Umukobwa cyangwa umuhungu? Umukobwa niko. Eh, umukobwa. Hanyuma ujye uvuga uti: "Mbabarira mubyeyi, mbabarira mubyeyi." Aba ariko avuga. Ariko we abisubiremo. Umva, umva, umva mukobwa, umva ngo babafashe, ngo ngiye gukubita inshuro 3 mu gahanga, ngo ujye uvuga ngo mbabarira mubyeyi, mumbabarire babyeyi. Ntega amatwi akanyamakuru we. None se muga, ntabwo ibi bintu nibibavamo bitabivukiramo? Wowe tega amatwi, nanjye ndakugiraho. Ye, bakoramo, noneho birahita bigenda bite? Tega amatwi nawe, kandi kakubwira igihanga gukundisha uko wagiye gakeya, nakubwira ibyo ukora. Ibyo uranshaka iki? Eh? Uranyumva akanyamakuru we? Ndakumva. Urambabaza ukandesha umutwe, nawe ndaguha igihano. Tega amatwi, ugere ku murongo wanjye. Ninjye wakohereza aho ngaho, ninjye wakubwiye uko gahunda yose imeze. Urazana ibintu byo kuzana akavuyo, nawe urava aho ngaho naguhinduye ikindi kintu, uhindura injangwe aka kanya nkwereke. Cyangwa se muga, ibyo bintu byo kumira injangwe bije bite, kandi igihe nta kibazo mfitanye Naho nawe? rero tuza, ukora ibyo nkubwiye, mukore mu gahanga, uvuga ati: "Mbabarira mubyeyi," ari umukobwa ubivuga. Mukore mu gahanga inshuro 3. Ubanza ukoremo rimwe abivuge, wongere ubwa kabiri abivuge, wongere ubwa gatatu abivuge. Mukobwa, ngo ugiye kuvuga ngo mbabarira mubyeyi, ngo uko ngukoze mu ntuza ye inshuro 3, ngaho bivuga. Reka nizere ko umeze neza, dukurikirana umunsi ku munsi. Wowe ukoze subscribe no gushimira cyane, nawe utarayikora, iyi ni umwanya kugira ngo uyikore, ujye ubasha gukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye. Ni bucece mu gace umwami w'ibyahishuwe nyuma nkokora, murabizi, mu bice biba bigiye bitandukanye. Ndabashuje aho muri mudukurikirana umunsi ku wundi, ni ya mihanda cyangwa ya misozi tuba tugenda tubakurikirana inkuru ziba zigiye zitandukanye. Rero aha ndi mpagaze natumwe, hari inkuru ngiye kubasangiza muri aka kanya, ngiye kubasangiza kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza cyane. Ntabwo mwamperukaga muri iyi mihanda, ariko naje nje ubu ngubu aho muri mudukurikirana umunsi ku wundi. Abafite inkuru cyangwa ibiganiro cyangwa muba mushaka kudusangiza stories. Mushaka kudusangiza zigiye zitandukanye, muduhamagara, ubundi ibintu bibasha kugenda neza, tuzisangize n'abandi bantu abadukurikiye umunsi ku wundi. Mbo umuntu wampamagaye rero aho yari yambwiye nahageze, ariko simbanze. Umeze neza, nizere ko umeze neza. Naguhamagaye umenye wari uri busy, ntabwo witabye, ariko nyine wihangane umfashe nk'uko wabinyemereye. Nari maze gukohereza nimero za muzehe muganga kugira ngo akurangire ahantu bari. Nagira ngo nawe rero uhamagare muganga akurangire, kubera ko njyewe hari igihe mpita mva online, kubera ko mba ndi gukoresha wifi yo mu rugo, kandi iyo nsohotse hanze ivaho. Muhamagara akurangire, umenye ahantu bari, hanyuma ugende ubinkorere nk'uko wabinyemereye. Nshaka kumenya ukuri kubera ko ndi mu gihirahiro. Muraza Hano Dubai imerereye ibintu biba bikomeye, uba usanga turi busy cyane, ubuzima bwa Dubai buba bugoye. Gusa nakagati kari wansabye nakakoherereje, ukarebe, naguhaye agapapuro ka Western Union. Okay, muraza kwihanganira amajwi nyine, kandi mwabyumvise uko bari kunyobora. Navuganye n'umuntu bampaye nimero ze, anyobora ko hari inkuru ngiye kubasangiza. Ni wampamagaye wibera Dubai, ambwira ko hari inkuru agiye kudusangiza. Ni umugabo wampamagaye ambwira ko hari inkuru agiye kudusangiza, ngo umugore we akunda kumuca inyuma cyane, none ngo hari ahantu ngo yafatiwe, ntabwo ati jya kwifatira inkuru noneho nanjye mbyirebere. Uyu muntu wampaye nimero ze, uyu muganga, kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza. Kamerama wakugira hino tukagenda muhamagara n'ubundi. Kahamagare ngo ni umuganga wabikoze, niba bambwiye ko mpamagara. Allo? Yego yego. Muga. Bite sha, bite bite. Yego, ni wa munyamakuru nanone wongeye kuguhamagara, watumwe na wa muntu wo muri Dubai. Hanyuma kakajya tuvugana uhagaze hehe sha? Narigeze aho wambwiye ngo bari ba bantu, nari mpageze. Icyapa nari nakubwiye, genza gake uvuge utugambo duke, nibyo kuyobora si wowe unyobora, uranyumva? Yego yego, ndimo ndakumva. Shyiramo ubwitonzi rero, mvuga amagambo make, ndashaka kubanza kumenya wageze kuri cya cyapa. Yego. Ku cyapa wasomye ibyanditseho, ibyo nari nakubwiye uko bahita, wabonye ahantu harunze ibintu by'imisenyi, ahantu bameze nk'aho bari kubaka, yaho hantu wahabonye? Ni icyapa cya Sikoro nyine, ahantu bari kubaka harunze n'imicanga. Harunze imicanga cyangwa se icyo bita imisenyi, ntekereza ko ibyo bintu urabizi. Niba Yego. ahantu mu biti ubona mu nkengero nyine. Wayibonye iyo misenyi? Nayibonye. Uraza gukata ibumoso bwawe. Yego. Ni ibumoso bw'imisenyi. Numara gukata urabona ahantu haparitse imodoka, iyo ako gasore cyangwa se ako kagabo kaje gatwaye, urayibona ahantu iparitse iyo modoka, uri buyibone mu maso yawe ntiwigire imbere gatoya, uranyumva? Yaje yamuzanye mu modoka. Ye, muzanye mu modoka, hari aho bayiparika imbere, urabona igikata ibumoso ku misenyi, aho ahandi agakata ibumoso urahita uyibona. Numara kuyibona urakomeza imbere y'imodoka, nagukomeze ruguru hari apartment zihari, uraca ruguru. Mu nguni. Mu nguni ya ruguru. Ubwo ni ruguru nyine y'inyubako ihari. Ndavuga apartment, ahantu hari robine urakata i ruguru. Ubwo muri make ukata ureba mu cyerekezo urebamo ni ibumoso nabwo. Ubwo ni ruguru y'inzu nyine, ibumoso bw'inzu. Uranyumva? None se turasanga hakinguye cyangwa? Aho babera utujeje babikoze bibagirwa gushyira mu rufunguzo. Ukihagera wowe ubagweho nabikoze mbishaka, kuko ubwenge bwabo bwari bwayobye nkibabona bakinjiramo. Ndicyo nakoze no kwishimiraga amabwa n'abakuru, ndavuga nti ndabayobya kugira ngo muze kubagwaho neza, kubera ko ako gasore kari muri Dubai kari kabinsabye, karambwira ati umugore wanjye arampemukira, nshaka kumenya ukuri. Niyo mpamvu rero nanjye navuze nti ngomba gukoresha imbaraga amabwa n'abakuru ndetse n'abakurambere kugira ngo ujye gusanga haranga abahegetseho. Wowe ugende, ntabwo ufite uburenganzira bwo gushyiraho kamera, kamera wayizanye wowe? Mfite kamera, kandi ikindi nanone ubu se dusanze byarangiye, nimba wavuze ngo wabafatanishije tugasanga abafatanutse cyangwa bagiye muga. Byarangiye n'ikimari bafatanye. Reka ngende kamera, twagiye ni ahangaha n'ubundi yambwiye ayire yanyoboye. Okay, komeza ugende nanjye kameramani, gendana nanjye kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza. Yego. Twagiye. Ngwino, ngwino, ngwino. Si nguni yambwiye nimba ari hano, nimba ari aha. Nguni yambwiye rero sinzi. Cyangwa ngwino, mama ngwino. Mfe kugira ninyoba ndagaruka. Kamera ngwino. Kamera ngwino. Mfite ubwoba. Kamera magenda ndumva nifitiye ubwoba pe. Ibintu bye sinabiherukaga ese ko bambwiye ngo namanuza no kujya kwibuza mu marogi byo gufata inkuru y'inyibanano ese umuryango 1 2 dore kwa mbere dukomanga dore kwa mbere cyangwa nzimerwa dore kamera ngwe turebe niba tugwe tuvumbura ku bantu b'abandi. Ndumva bari gutaka. Kamera bari gutaka ngwino. Nkurikira umwana. Nkurikira barimo bataka. Cyane hasi. Bageze. Nta nubwo banakinze nabyo ni ibihuha. Yesu we. Toka satani do dore amaguru ya byamatanye Cameraman noneho Yesu we. Yesu byagenze bituwe turabigenza gute cameraman turabigenza gute cameraman ngira inama ndabona amabara fatanure birakunda so bidayimone bingiyemo mbahe nangure reka da do cameraman do toka satani aho kwa mara kubabaza we mero kirageze ibintu rwose ntabwo bishoboka do byabaye dore byanahezemo cameraman ngwino urebe byahezemo mutangiye kwitana ba mwana ninde wabazanye aha byose ni wowe ubundi kurengera nigendere nuse abantu neje aba bantu neje byanze mwavananye ayiwe ndakubona nigendere ariko niwe byafatanye se wande kuri ngigendera wa mukobwa we uragira ngo umugabo wansanga nanga byafataniye birimo byose wa mugabo byari byo kambaze wa mugabo ndabona ibi bintu ntazi byari byo cameraman mva ko buri mva ko twimwigenje betse se uriruhutse iki iminsi y'umujura ni 40 iminsi y'umujura ni 40 cameraman iminsi y'umujura ni 40 muki Muga mwacecetse tukaba mwacecetse bakaba twamenye ibyabaye byani bari icyo babafasha Muga nagezeyo ahubwo naninjiyemo dore bamatanye barimo baraboroga cyane ni wowe wabikoze toka satani ese muga witwa muganga nde harya kare guhamagara wangu ko witwa muganga pe none se mugabo biragenda bite ko ureba bamatanye kandi noneho kuvana naho byanze n'uwantumye amanetiwake ye ntayo ariho njya ku ruhande umva mwacecetse mukareka muganga akabafasha. Ceceka. Njye ku ruhande, ntabwo ibidayimoni byabo byabafashe n'ibinjyaho. Hanyuma ko ari njye ukohereje yose bita byawe. Eh? Ujya ku ruhande rw'ibumoso bw'igitanda. Ibumoso bw'igitanda? Eh, wegera ugafunga. Arya ibumoso nubura ubumoso. Ibumoso, ndahagaze. Tegera agakobwa, unama, ukubite inshuro eshatu, mubwire amagambo usubiramo. Ngo nkubite? Umukore mu gahanga inshuro eshatu, ukubitamo inshuro, ariko n'umubabazi. Umukore mu gahanga inshuro eshatu, simubabaze, mukubitamo agashyi. Eh, Umukobwa cyangwa umuhungu? Umukobwa ariko. Eh? Umukobwa. Hanyuma ujye uvuga uti: "Mbabarira mubyeyi, mbabarira mubyeyi." Aba ariko avuga. Ariko we abisubiremo. Umva, umva, umva mukobwa, umva ngo babafashe, ngo ngiye gukubita inshuro eshatu mu gahanga, ngo ujye uvuga ngo: "Mbabarira mubyeyi, mumbabarire babyeyi." Ntega amatwi akanyamakuru we. None se muga ntabwo ibi bintu nibibavamo bihita bivukiramo? We tega amatwi, nta kibazo ugiraho. Ye, bakuremo, noneho birahita bigenda bite? Tega amatwi nawe kandi kakubwira igihano, ukundi wagiye gakeya bakubwira ibyo ukora. Ibyo uranshaka iki? Eh? Uranyumva akanyamakuru we? Ndakumva. Urambabaza ukandesha umutwe, nawe ndaguha igihano. Tega amatwi ugere ku murongo wawe. Ninjye wakohereza aho ngaho, ninjye wakubwiye kuri gahunda yose imeze. Urazana ibintu byo kuzana akavuyo, nawe urava aho ngaho naguhindura ikindi kintu, uhindura injangwe aka kanya nkwereka. Injangwe se? Muga, ibyo bintu byo kumira injangwe bije bite kandi igihe nta kibazo mfitanye Naho nawe? rero tuza ukora ibyo nkubwiye. Mukore mu gahanga, uvuga ati: "Mbabarira mubyeyi." Ari umukobwa ubivuga. Umukore mu gahanga inshuro eshatu? Eh, ubanza ukoremo rimwe abivuge, wongere bwa kabiri abivuge, wongere bwa gatatu abivuge. Mukobwa, ugiye kuvuga ngo: "Mbabarira mubyeyi," ngo uko ngukoze mu ntuza ye inshuro eshatu, ngaho bivuga. Gatatu. Eh, gatatu. Yesu. Nyuma y'ibyo, Eh? urabona Bararekuranye. nyuma Bararekuranye. urabona ko ari icyahindutse. Bararekuranye, ntufate bambaye ubusa we, ntubafate. Tega Eh? amatwi, tega amatwi. Eh? Tega amatwi. Cameraman, ntufate abantu bambaye ubusa nyaboneka. Ni ukuvuga ngo rero Ibintu bya ni amahano. Ibyo nabikoze kubera ko umugabo we yari yabinsabye. Ubwo niyongera, ibyo ni ibyabo, iby'urugo rwabo ni ibyabo, ibyaho nagomba gukora ni ibyo ngibyo. Reka mubaze, umva, urumva gute? Nkayo bitambahana. Muga, reka mbanze nkubaze, reka nkubaze wenda ibibazo nka bitatu kugira ngo mvugishe n'uyu musore. Yego, ntabwo umunota umwe wubahiriza, kuko bafite gahunda nyinshi n'inshingano nyinshi, yego. Umva se, uretse ubundi mukora mute? Izi mbaraga muzikura hehe? Ibintu byanyu ko jye numiwe. Ni imbaraga mbarahawe n'abakurambere, tuba twaragiye tuzikura kwa ba sogokuruza bacu, uranyumva? Ibyo rero izo mbaraga niho tuzikura, niyo mpamvu ubona abatuganye bose tubafasha kandi bikagenda uko Uretse babishaka. uretse kugenda ye. Ikindi kibazo ni ikihe gihutisha? Dufite gahunda nyinshi. Siko nabuze inzira banyishyuriye. Neretse muga, ubundi umuntu mumuvura mukurikije iki, cyangwa bigenda bite kugira ngo uvure umuntu udahari? Iyo umuntu buretse. Biterwa n'aho uherereye. Nk'abantu bari i mahanga tugusaba ifoto yonyine y'uwo muntu, bitewe tugarutse kuri icyo kibazo cyavutse. Nkusaba ifoto yawe ndetse n'utusaba umutware wawe cyangwa uy'umufasha wawe, ubundi ibindi nkabikurikirana wibereye aho uri mu gihugu cyose waba uherereyemo. Ibindi se, ibi kamera se twakubwiye ngo uze aha ngaha, ibindi se? Uri mu mahanga kandi umuti nkawukorera bitewe n'umusore ukeneye nawe kubera aho waba uherereye hose. Si n'ibyo byonyine nkora ibintu bigiye bitandukanye. Mukore, yego, muvura izihe ndwara? Bigenda bite? Yego. Mvura umutima wananiranye, abaca nyuma ndabagaragaza nk'uko mba mbigaragaza. Abahemukiye abandi cyangwa baruza abandi cyangwa umutu? Ibyo ndabigarura bikagaruka, ababibye nkabahana, nkabateza uduti cyangwa inzoka cyangwa kubateza igifu gihora kibaye, uranyumva? Ibyo byose ni ibintu ngenda nkora. Ubutunzi, ababuze ubutunzi. N'ubutunzi urabutanga? Bagenda butanga, bagatunga, bagatunganirwa. Uranyumva? Ibitandukanye ni byinshi, ni byinshi. Ushyiraho nomero yanjye, bafite ibibazo byinshi. Muga, abandi bazakwibariza, urakoze cyane, abandi bazakwibariza, reka mbaze aba bantu. Nomero yanjye uyishyire ku kiganiro ngo uburenganzira. Bazampamagare, ibindi nzabafasha. Uranyumva? Urakoze cyane. Sawa rero, bikurikirane kandi reka ikibazo nuko cyagenze. Sawa mugabo, urakoze cyane, ibyo mbonye ndabibonye. Sawa, vuga amagambo make, bye. Yego, urakoze muganga, arakoze. Yesu. Wa muhungu agiye munsi y'igitanda, toka satani yije munsi y'igitanda. Kameramani, ibintu ni ibi. Urishatse ko iminsi y'igisambo ari 40 n'ubundi wafashwe do ugiye munsi do. Urishe icyo umva se. Va munsi y'igitanda tuvugane, ntabwo nasoza ikiganiro nta kintu uriyumva gutya. Umukureho kamera nyine mbabwire. Oya, wivuga ngo dukureho kamera. Uriyumva gute? Ubundi byagenze bite kugira ngo bigere uku nguku? Njyewe naje ntumwe n'umugabo wawe ngo uba Dubai, ngo nze gufata ngo inkuru. Uwo mugabo wawe mubanye gute? Umugabo wanjye nyine ntabwo yabonaga umwanya wo kuza ngo tubonane. None se niyo mpamvu wamukurikiye? Nibwo byari bimbayeho, bwari ubwa mbere, ni ukuri bwari ubwa mbere nanjye Nabone iyi video, urumva ari bufate? Mana we, nanjye sinzi. Ariyahura noneho pe. Ate wanyere umufata kuguci. Yesu. Njye ntabwo nari Ubonye n'imodoka aparitse hariya, nimba ari iyawe, nimba ari iy'abandi. Iriya modoka ni iyanjye. None se kuki wowe waje gusambanya umugore w'abantu? Umunyamakuru aracecetse, ugize amahirwe urarekuwe, none utatangiye kugira. Ubundi byaje bite? Wumvise bimeze bite kugira ngo ufatane? Mbere yo kugira ngo ufatane byaje bite? Wumvise bite kugira ngo bihite biba kuri Nyine twari turi kubikora, tugitangira kwishyiramo bihita byanga. Ko byabaye nk'imbwa nyine, kumwe imbwa zizigira, kumwe imbwa zigira. Ngaparika imodoka yanjye harangiye nkagaruka. Hano umunyamakuru asanzwe muzi, mwakongeza noneho umunyamakuru. Messi ni ya Messi. Asanzwe atungura abantu nk'aba, ariko se mana. Namwe ahubwo. Ubwo narabyo usanga ku itariki koko ngomba guhura na kiroso. Uyu ni musanzwe uzanga ahantu nk'ahangaha. Reka njye ngusobanurire, reka mpagure ngusobanurire. Ntabwo neza kuza gufata inkuru. Njyewe ndaje. Umusore w'iboga. Uyu mugore arampamagara, reka mpagarare ahangaha imbere y'itara mbabwire na kameramani ndebe. Ndabona nirukanka yampaye ntabwo nirukanka yataye imodoka, ntabwo nibugire. Kameramani, ikiganiro ngishoreje ahangaha. Iby'aba bantu, inkuru yanjye nyishoreje ahangaha, ibyo mubonye murabibonye, gishoreje ahangaha. Reka nawe kwirukankana.